kuko biravuga ngo umunsi ugira ibyawo, burya iyo utambutse uba wajyanye n'ibyawo. Uyu munsi rero nawe ufite ibyawo. Imana yampaye ijambo dusanga mu gitabo cya Samweli cya mbere igice cya 5 ku murongo waho wa 6 n'uwa 7. Sinzi niba mugira umusomyi ujye udufasha gusoma cyangwa se some igitabo cya mbere cya Samweli igice cya 5 umurongo wa 6, hanyuma tuganira umwanya muto uringaniye tuze no gufata umwanya wo gusenga. Samweli, igitabo cya Samweli cya mbere 5:6. Tusome. Haranditswe ngo nuko rero ukuboko k'Uwiteka kwaremereraga Abanyeshidodi. Namwe niko handitse? Mwagezeyo? Haravuze ngo nuko rero ukuboko k'Uwiteka kwaremereraga Abanyeshidodi nabo mu butware bwaho, arabarimbura abateza ibibyimba. Abanyeshidodi babonye bibaye bityo baravugana bati, isanduku y'Imana ya Isirayeli ntikagume muri twe, kuko ukuboko kwayo kwaturemereye hamwe n'Imana yacu Dagoni. Ndashaka kuza kukubwira ijambo rivuga ngo Imana igiye kwirwanirira. Imana igiye kwirwanirira ku buzima bwawe. Hariho ibintu tuba twaragerageje gukora ntibyemere, ariko ndashaka kuguhira itangazo wowe wicaye aha ngaha. Imana igiye kwirwanirira. Ndashaka kukubwira ko ukuboko kw'Imana kugiye kuremerera Umunyeshidodi cyangwa se Umufilisitiya umaze igihe kurwanya. Amen. Twikirize haleluya. Ndashaka kukubwira ngo Imana igiye kwirwanirira ku buzima bwawe. Kwibutse ko iyo wicaye imbere ntitsindwa, ntiruha, ntinanirwa, ntihindurwa n'ibihe. Ni Arufa ikaba na Omega, ni itangiriro ikaba n'iherezo. Ibintu byose bitangirira muri yo bikarangirira muri yo. Mu bumana bwayo ntiyashyizweho n'amatora y'abantu ngo igihe nikigera nibumva bayirambiwe titwagushyizeho tugukuyeho, reka da, nayo yisanze iriho. Kandi yitwa Imana ishobora byose. Impamvu yitwa Imana ishobora byose nuko n'iby'abahanga badashoboye n'Imana ibishoboye, by'abadogiteri bananiwe n'Imana ibishoboye, by'amafaranga atakora, iby'ubuhanga twize mu ishuri budakora, Imana yacu turi imbere irabishoboye. N'Imana ibishoboye, n'Imana ibishoboye, n'Imana ibishoboye. Kuri uyu munsi, kuri iyi tariki, ukuboko kw'Imana kuremerera Umunyeshidodi. Ubwo nimvuga Umunyeshidodi cyangwa Umufilisitiya ushobora kutabyumva, ariko hari ibintu ugize igihe urwana nabyo bihure n'amaboko y'Imana wicaye imbere muri uyu munsi, bihure n'amaboko y'Imana wicaye imbere. Haleluya. Hariho uburyo abantu bajya batubaza Imana twizeye twiringiye ukabura ubusobanuro bwawe bitewe na situasiyo uhagazemo. Ariko ndashaka kubwira yuko ubusobanuro bw'Imana wizeye ntabwo ari wowe ugiye kwisobanura, ahubwo igiye kwisobanura ku buzima bwawe. Y'ubwayo igiye kwisobanura ku buzima bwawe. Hari ibyo bakoze ariko iyo usenga iyo ukorera iri hehe? Mwumvise ibyo babajije Yesaya umuhanuzi. Baramubajije ariko kuhanura tukaba tubona bidahinduka, kusenga tukaba tubona bidahinduka. Ahita basubiza muri 50 aravuga ngo kuko umwami Imana izantabara. Ariko hari abantu bakiri hano cyangwa se muhise mugenda amayidea, giye mpanura mu ijambo. Naho ngaho nyine giyewe ndi bugende nkoherereza, kandi n'utabyakira njya mbitarasifera hiryaho. Ubwo bushobozi ndabufite, nguhanura ikintu nkabona ntukizeye mita nkiyobya nkagitarasifera. Ubwo bushobozi twarabuhawe, twabuhawe n'Imana.
baramubajije ngo kusenga gukorera Imana tukabona bidahinduka, tukabona aravuga ngo niraza ariko izaza, nirakora ariko izakora, ntirantabara ariko izantabara, ntirangirira neza ariko izangirira neza. Dukomere Imana amashyi abanyumva. Yesu ntirabikora uyu munsi, ariko hari igihe cy'Imana cyashyizweho izabikora. Aravuga ngo rero kuba itari yantabara si uko itabifitiye ubushobozi, si uko itabifitiye uburyo, kuba itari yabikora ni igihe cyayo kitari cyagera, ariko hari igihe gihari. Avuga ijambo riravuga ngo kuko umwami Imana izantabara nicyo gituma ntamwara, nicyo gituma nkomera mu maso yanjye hakamera nk'urutare. Kandi hari icyo namenye, nzi yuko ntazakorwa n'isoni, kubera kunsindishiriza ari hafi yanjye, ari bugufi bwanjye, ari hafi yanjye aho ngaho. Ndashaka kwibutsa abakunzi b'Imana, iyi Imana mufitanye gahunda, ubwo ndavuga kinyamwuka n'abashyitsi binjire muri systeme y'umwuka. Ko mutekereza muri abanyamasengesho cyangwa mwaje muri misa uyu munsi ndi kuwa gatatu, ibintu bya protocole mwe mubyihanganiye. Wowe ibyo tuvuga winjire muri systeme ya mwuka, ubyakire mu buryo bw'umwuka. Iyo ufitanye gahunda n'Imana, iyo ufitanye amakuru n'Imana, iyo ufite imvugo y'Imana, ntabwo Imana ishobora gukora ikosa ryo kukuba kure. Imana ikuba hafi. Kubera iki kuba hafi? Ubu uri umutungo w'Imana. Reka mbibutse abantu bari imbere y'Imana, Imana yavuganye nabo n'abandi Imana iri buvugane nabo. Iyi Imana ikubikije imvugo yayo, ubaye umutungo w'Imana wimukanwa. Kandi ibintu Imana ikubikije ntabwo ubisigaho uvuye, ubijyana naho ugiye. Hari abantu bavuganye n'Imana nibongeneye ubusasa, noneho ubwo abataravugana nawe nta kibazo, ubwo barakomeza babarebere. Ariko Imana niguha ijambo, ikakubitsa ijambo, menya ngo ubikizwe umutungo wimukanwa. Igishoro cy'iby'Imana Imana ivuga ku buzima bwawe, bari Imana ibwira gucuruza, igishoro kiri mu kivuze uyu mwanya. Bari Imana ibwira akazi, urwandiko rukwinjiza mu kazi ruri mu cy'Imana ivugiye aha ngaha. Ariko mwakwitabye amina sope eregreria senema enefosia. Imbaraga zitereka Dawidi ku ntebe ziri mu mavuta, ziri mu mavuta, ziri mu mavuta asutsweho. Amavuta asutsweho Dawidi niyo amwicaza ku ntebe, niyo amugeza aho abandi batagera, niyo amwinjiza ibwami adakomanze. Icyo Imana ivuze kikwakira, aro kikwakira randevu. Asate papa, asate dokeria. Ibwami Dawidi yinjiyeyo adasabye audience, yageze yakenewe, kuko hakenewe umucuranzi wuzuye umwuka, ucuranga abadayimoni bagahunga. Abandi bakozeho biranga, ariko haje umwana ufite amavuta y'Imana, acuranze dayimoni ziragenda, umwami arasinzira. Umwami aravuga ngo guma hano sha, guma hano ujye ubibwami sha. Iyi Imana izagutuza ibwami, igutoza ibibera ibwami. Nubwo waba utaraturayo, ariko urungurukayo, ugerayo, uragenda ukamenya ibibera hehe ibwa. Ariko ubu ndimo ndaganiriza abanyumva hano ko ariko aba naba VIP reka njye hano hirya. Sasa nababwiye ko nta gahunda, nta mikino iri aha ngaha. Abanyumva nibo mbwiriza kugeza mvuye aha. Nimwisubiraho nkahindukira nkabona mwumva tayari, ndajya ntarasifira aho ngaho. Ubuzima Imana izagutuzamo ntabwo yabugutuzamo itarabugutoza. Irabanza ikabukwigisha mbere yuko Imana ihakugeza, irabanza ikakugezayo ukamenya uko babayeho ababayeyo. Ya tekosa yemora. Iyo uzaba ibwami igugezayo, ukaba ibwami, ukareba protokoli y'ibwami, uko bategura ameza y'ibwami, uko bakira umwami. Dawidi yabanje kurungurukayo kubera ko afite amakuru y'ubwami. Arabanza agera ibwami, asuhuzanya n'umwami. Nubwo utari wagerayo, Imana iraguhuza n'abagezeyo kugira ngo umenye abagezeyo uko bitwara, uko babaho. Iyo uzayatunga amafaranga ntabwo ishobora kuyaguha itaraguhuza n'abayatunze, kugira ngo umenye uko bavuga, umenye uko bafungura. Abanyamafaranga ntibafungura mu kavuyo, bafungura nk'abanyamafaranga. Nta munyamafaranga uvangavanga ibiryo. Agira utubanza, hari utuntu tubanza kugutera peti. Ayo makuru muzayamenya mwagezeyo, ntabwo mbakopeza, abagezeyo barabizi. Hari utuntu babanza idea, hari utuntu babanza mbere yuko bafungura, mbere yuko begera ameza. Hari utuntu tubanza gutera akayabagwe, icyo bita apeti.
muratuzi turi atuntu bana. Hari igihe babizana ukagira ngo murariye kumbi ni murafungura. Muri mu nzira zijyayo. Muri mu nzira zijyayo we. Ariko umunyenzara we iyo bamubajije ngo murafata iki ngo byose ndarya. Reka ko tubeshya ko nakavuye k'inzara nakavuye k'ubuzima toka ntabwo byose barya. Hari ibibanza, hari ibiheruka, hari ibyo hagati mu mafazi. Ntabwo byose bavanga murabizi ibyo ngibyo. Iyi Imana izakugezayo nyine iguhuza n'abagezeyo ukamenya uko babaho, ukamenya uko yes. Muzacunga bakire nubwo twaba dushonje ntabwo twarura ikirunga. Dushyiraho dukeya tugafirifiyeri kugira ngo izina ryacu turiheje agaciro karura duke ariko ukavuga ati nubundi ko ndi bubibone se ntafemba nta nzara afite se iwanjye ntiyateguwe. Ukarura duke kandi urumva warushonje ariko bitewe nyine na revu ugezeho ugashyiraho duke kugira ngo wice iperereza ry'abaturese baraho ngabo baba baturebera bagatare ko bose. Hari yes hari uburyo ushobora kugera kuri buffet waba ufite inzara y'ibirarane ufite rotari ukarura abantu bakagira ubwoba kuvuga ati turapfuye turashize nakwambiye rapfuye turashize. Ufite inzara yo ku bwonko irakubwira ati rundaho ntabwo uri buhage. Tishyiraho byose. Iyo ufite inzara yo ku bwonko irakubwira ati rundaho ntabwo uri buhage. Hari umuhungu twajyanye inyama zose arazarura acukura umuceri ashyiramo hasi inyama zose. Arundamo zose akora umwobo ashyiramo inyama zose hejuru ashyiraho ifiriti hejuru ashyiraho inyama ebyiri. Wamureba ukagira ngo yaruye ebyiri kumbi zose kati aho ngaho yazihishe yazikizemo ndani. Ibyo babyita inzara y'ibirarane ni rotari y'ubuzima umuntu aba yarabayemo akagira ngo akuremo ibirarane. Ubu hariho amafaranga wabona niba unyumva ku buryo wahita ucanganyikirwa. Wahita usara bitewe ko niko bwa mbere uyabonye nibwo bwa mbere uyakiriye. Hari amafaranga ubu ngubu yagera mu biganza byawe ukararukanuye. Wayabika muri turuwariti bayabonye kandi uyashyirayo ntawakubonye. Ukayashyira muri parafu kazamuka ariko naho ariko bayabonye ujyayo. Nta wayabonye ayo mafaranga nuko ari bwo bwa mbere uyakiriye ahisa gusasa. Ukararukanuye ati ubu ngubu rwose icyampa bugake. Ukaba umuzamu neza ukararukanuye cyari igisubizo ariko bitewe n'igihe kiziye ushobora guhita urwara toroma. Ukararukanuye. Hariho uburyo tujye tubwira abakristo ngo muramukanye ngo umenye n'uwo muntu mwicaranye. Hariho donc pasteur yaravuze ati ramutse umuntu mwegeranye umubaze izina umumaze n'ahatuye kandi muzasurane. Nicyo yavuze gusa. Wabyumvise neza? Ngo abivuga gutyo ngo kandi muzasurane. Umukire wari wicaranye n'umukene bahana nomero bahana aderesi. Wa mukire atanga wa mukene kugira gute kumusura. Ngo agereyo asanga bicara ku kantu kameze nk'intuza nk'idebe uko bamwakiriye bwari ubuzima muri Nyakatsi aho ngo mu buzima bworoheje. Aramubwira ati ndagusuye mwene data ariko nawe uzansure. Amuha itariki uzansure. Tuzahurira hana haderesi amuha aderesi nzaza kugufata n'imodoka ku rusengero hanyuma tujyane iwanjye unsure. Igisubizo cy'Imana wagira ngo se gishakirwa inzira. Uiterano rirangiye nk'uko umukire azana V8 ayiparika imbere ya muntu nyine ukiri mu buzima bwo hasi ashyiramo ya matara gutya arayihunga agize atyo asubira inyuma ati hoya yinjiramo ntacyo ba. Injiramo ntakigutwara. Murabizi ko zira modoka zifite ukuntu zireba yacanye atya. Umukene asubira inyuma yigira inyuma ati hoya ingwino karibu nta kibazo ngwino karibu. Bamwugurira umuryango barakingura ngo bamukingurire yicara mu modoka. Agera kwa wa mukire basanga amwakirira mu nzu ya nivo itaje igeretse. Ngo amwakirire mu nzu y'itaje barafungura barabakira babaha amafunguro. We n'umugore w'ubwurumva bari bagiye yarabashyitsi. Wa mukira afata disikuru aravuga ngo mwene data naragusuye mbona ubuzima murimo mbona uko mubayeho ariko niyumvisemo ngiye n'umugore wanjye twaraganiriye twumva twabaha kado twumva twabaha gift
abwira umugore wiwe, aramubwira ati genda uzane yakado twateguriye famiye. Umugore ajya mu cyumba azana kado, azana ntuza ifunitse ifunze, kado ifunze neza idekoye. Abwira umugabo ati ngaho ifungure. Arayifungura akira aho ngaho asangamo ifunguzo. Wa mukire aramubwira ngo iyi nzu twabakiriyemo nabiganireho n'umugore wanjye turayibahaye nk'impano. Niriya modoka twabatwayemo turayibahaye nk'impano. Akibyakira gutyo ahita agwa muri koma. Kubyumva gusa ahita ajya muri koma, ahita agagarara, abaragiye umwuka uraheze, ahita ajya muri koma. Kumva ko yakiriye itaje, yakiriye vewiti, yahise ajya agagara, ahita ajya muri koma pya. Na ambirase kwa muganga. Amara yagiye kwa muganga, ambirase yaramutwagira kwa muganga. Agere kwa muganga amara y'icyumweru iminsi 7. Ku munsi wa 7 aragaruka. Agarutse asanga ari mu bitaro. Ni wahayobera guriyo. Abaza umugore we ati ko ndi hano bite? Timada ko ndahanga. Arambwira ati impamvu uri mu bitaro baduhaye inzu y'itaje baduha na vewiti. Ahita asubira amarongera arongera bagize gute? Arongera baragagaye abasubiye ko n'ibintu bimuregeje ubushobozi. Byahise bituma ajya muri koma aragagara. Buriya rero nicyo nkubwira. Haleluya. Twikirize cyane. Haleluya. Yes, iza kugezayo ibanza kuguhuza n'abagezeyo. Iyo uzabara amafaranga ubanza kubara y'abandi kugira ngo intoki zimenyere, zibanze zihute. Ejo uzabara yawe ubizi kuyabara. Niko byubatse. Iyo uzaba umukire Imana iguhuza n'abakire. Kumenya uko bavuga. Ntago abakire bavuga bihuta. Bahuruta uravuga so bagashyiramo akitso. Bakanikuruza nta nkorora barwaye. Bara abakire bore. Nta nkorora baba bafite idea. Amafaranga bafite arababwira ati genda gake uri rukaswa nibikize. Nta bintu birukasa barabagabo cyangwa barabagore. Bitewe na riva bagezeho. Avugana discipline. Hallelujah. Amen. Cyaka cyavuga hallelujah. Ati nanyuze mu kirere ibintu byanjye binyuriye ubutaka. Kwibaza umuturage urimo hako yabyumva kuntu umuntu anyura mu kirere ibintu bye bigaciye ubutaka. Ariko ababyumva barabyumva bageze ko baca mu kirere ibintu bigaca bikaza n'amato. Kandi umuntu nk'ufite amafaranga nta gupfa kumwaka mikrofone mushumba. Kuko urabizi ko nasoza aravuga ati ndabashyiriramo igisenge amakaro shobora no kwitanga ikibanza cyakabakira urusengero rugeretse. Uramwaka mikrofone akakanya. Waba wayobya ahubwo se kuvangirwa gusa. Imbaraga afite zimuhesha ijambo. Ntabwo yirwa yinginga. Hari umugabo umwe twasenganye Imana inamutabara. Buriyo iyo Imana ivuze ibintu ujye tubyizera. Twarabivuze ubushize. Si umuntu uvuze ni Imana ivuze. Izera ibivuze. Twagiye gusenga umugabo yabaga muri saro. Muri saro urabona ukuntu ubuzima bwaranze ukarara muri saro ku wundi muntu ufite ubuzima afite inzu ariko ukajyurara muri saro ari bwo buzima. Urumva ko ubuzima bwari bwaranze. Tujya gusenga bwari ubuzima bukomeye cyane. Je nabaga mu nzimeze nka gari ya moshi ku Kinamba. Inzimeze nka gari ya moshi ryari ryo gari ryacu. Wararyamaga ukabara inyenyeri utavuye mu nzu. Ukazibara si ngombwa kusohoka. Wabaraga inyenyeri ukavuga ngo rimwe ukajya uzibara inyenyeri. Kandi ikindi reka nyite inzu kubera ko twayebayemo ku Kinamba. Warabyinaga nk'uko nguko uvana ibihe byiza hano ukumva ibintu bimeze nk'ingunguru. Bavuga atari ko se inzu z'i Kigali ziba zubatswe hejuru y'imyobo. Kumbi ni tuwarete yuzuye barayisimata bayishyiramo umupangayi. Imana indindira hose narokera umunsi umwe mbyirinye ngo manuke muri uwo mwobo icyo cyobo. Indindira yimvana muri iyo nzi ihengamye imeze nka gari ya moshi inkurayo. Ibyo ni ibihamya rero sasa tuba twibitseho. Ayo na makuru tuba dufite. Ndi muri ubwo buzima undi nawe yararaga mu nzu mugasyata arara muri saro y'undi muntu. Tugiye gusenga ahitagira kwizera kurazamuka. Kwizera kuba kurazamutse. Asarura amababi y'ibiti arayasarura ararunda.
akavuga ngo aya ni amadolari, aya ni amapawundi, aya ni amayero, aya ni amanyarwanda iza 5, iza 500 ndazirukanye. Yirukana mbese agera no ku rwego asengera ubukwe, akavuga ngo umukwe bwanyu sinshakamo twa tumodoka ducuma umwotsi, ari tumodoka dusakuza watse ko tumeze nk'amabata ashaje. Aravuga ati izo zose nyakatsi ndazirukanye. Twebwe rero ubwo urumva uko twari turimo dusenga twarakanuye, turavuga ati noneho Damascene arasaze, ibigeragezo bituma agira gute, arasaze birarangiye. Turanabaza se ibyatsi byabaye amafaranga ari yari, aratubwira ngo icyo nkoze ndakizi, icyo nkoze ndakizi. Nuko yatusubije aravuga ngo niba ubutayu bwarameze mano Abisirayeli bakabaho, n'Imana nizeye yabasha gufata ibi byatsi ikabigira amafaranga. Kandi tunatashya arabimanukana, yarabitahanye ibyatsi arabitahana, ngo abitahane. Umunsi umwe ajya kwigisha mu iteraniro nk'uku kuwa 3 Nyarugenge, kuwa 3 ambasaderi wa Ethiopia aza mu iteraniro. Ngo aze mu iteraniro umugabo avuga icyanditswe, avuga ijambo ry'Imana, ambasaderi arafashwe. Uwamusobanuriraga ambasaderi amubwira ngo uncungire uriya mugabo, uriya muntu w'Imana, uriya mupasiteri untwarire nomero yiwe, ndashaka kuzamuvugisha. Imana ngo izabura hinyura, yabura hinyura se gute? Yazanye umunyamahanga uvuye iyo aza mu iteraniro. Umunsi umwe Damascene agiye kumva, yumva telefone, yarazi icyongereza kishe, oya yarazi ikiringaniye, yumva umuntu umuhamagaye aravuga icyongereza kishe, ndi ambassador from Ethiopia n'ibindi. Urumva uko babivuga, namwe murabizi icyongereza murakiza, ntabwo ari ngombwa sindi kuvuga mu cyongereza. Amaze kumwibwira aramubwira ati nkorera hano hafi y'igishushu hano, uzaza undebe kuri office hanyuma tuvugana, warigishije numva ndafashijwe. Damascene avuga ati yes good. Kimwe nyine cyo kugufasha kugira ngo utambuke, hari iki umuntu abazi cyamutambutsa ahantu. Noneho Damascene ngo agere kuri office, bararamukanya na ambassador, baravugana amakuru ni meza, yes baravugana. Ngo basoze kuvugana, ambasaderi aramubwira ngo nabonye wigisha iteraniro, numva binkoze ku mutima, numva Imana ishize ishyaka ku mutima ryo kuguha tiki izagufasha mu murimo w'Imana. Nagatiki, yaramubwiye ngo nagatike shaka kuguha kazagufasha mu murimo w'Imana. Amuhereza envelope ya kake irimo amadolari. Yaravuze ati se buriya hasi ni harimo nk'akantu k'umwenda yabanjemo hasi, yareguye abona idolari. Wa mugabo uriho muramuzi, wa mugabo wanditseho hara ku idolari, abona idolari, abonye idolari. Aramubaza ati nayanjye? Ambasaderi ati nayawe. Damascene yaravuze ngo thank you very much, arashimira. Ibyo yarabyibutse, ariko gusezera ntabwo yabyibutse. Yagiye adasezeye, yaravuze yagiye adasezeye, yaherutse ashimira ngo thank you very much, God bless you. Ariko ngo gusezera biranga, yasohotse adasezeye kubera ikintu ya envelope gusa yatumye agenda adasezeye. Agera muri Ferujara ku Gishushu aravuga ati neze moto yantinza mu nzira, tagisi vatiri yantinza mu nzira, ahita azinga ipantaro. Yarasinze ashyira amaguru, mbese ayabangira ingata amaguru, aravuduka. Reba Kacyiru, reba Kinamba, reba iyo ngiyo ku mashyirahamwe, reba aho ngaho ugende kwa Mutangana. Twahuriye kuri sitasiyo kurengene, nanjye nari mvuye kubwiriza i Gahogo ngo duhure. Rero igitangaza cyabaye kugisobanura biramunanira. Ahita ambwira ngo uvuye ngo nayibonye, tinjya ariko tinayibonye vumi, tinya ariko wabonye kiti nayibonye. Nibyo yavuga, yahereye muri nayibonye, tinya ariko wabonye ninka na envelope, wabonye iki, ni imodoka, ni indege, tinayibonye vumi, ariko ninyi tinayibonye vumi. Bese ari gitangaza Imana ikora ku buryo ubyina nta repetition wigeze ukora, bitewe n'ikintu Imana igukoreye uwo munsi. Imana igakora ikintu kiguhesha indirimbo, kandi umva mbikwa turiho muri uyu mwanya. Imana igukorera ikintu kiguhesha indirimbo tukira hanga. Imana ikora ikintu kiguhesha indirimbo mu buzima bwawe. Yaravuze ngo nayibonye, ninya ariko tinayibonye vumi, tinya ariko tinayibonye vumi, noneho yeguye envelope anyeretse ku idolari. Nanjye navuga nti wayibonye Dama, ntiwayibonye, duhita tubyina. Urumva tutitaye ko twambaye, ntabwo twitaye ko twambaye amakositimu, twese twaravuze ngo wayibonye Dama, ati wayibonye. Urumva Evan haba igiterane cya hatara aho ngaho. Agira ikibazo no kuvunjisha, ntazi aho bayavunjishiriza, yarakira umuturesi. Ahamagara umuntu umwe usengera iwabo kuwa gatanu, avuga ati se komera kuba mu bintu byo kuvunja amafaranga, wamvunjishiriza aya madolari? Aravuga ati nta kibazo, ngo ino ngufashe. Aragenda aravunjisha, kuramo miliyoni 7 z'amanyarwanda. Iyo ni tike wowe, urumva ari tike? Urumva ari tike wowe?
iyo ntabwo ari tike, ivyo babyita indishyi z'akababaro. Ariko mwami wanjye babyita indishyi, Imana iguha indishyi z'akababaro. Ariko ababyakire batere haleluya. Yakuyemo miliyoni 7. Ategura mariage, akora ubukwe, asagura amafaranga, yubaka inzu. Ubu tuvugana afite imiryango 12 ikodeshwa niyabamo, ni imodoka nk'iyazingahe ziba muri company zinjiza amafaranga niyagendamo. Uwo muntu urumva kirara muri salo y'abandi. Ariko igitangaza yakiriye uwo munsi cyatumye acanganyikirwa. Tubyina muri gare, hari imbere ya gare Nyabugogo, twarabyinnye imbere ya gare, turabyina. Baza umuntu mwegene ngo wewe wumva wakwitwara ute muri iyo situation bikubayeho, urumva wowe mubaze nta kibazo. Uwo muntu mubaze ngo Imana igukoreye igitangaza, wowe urumva wakwitwara ute, wowe urumva byagenda gute? Mose n'Abisirayeli bageze ku nyanja, Imana isatuye inyanja, ikoze umuhanda mu nyanja. Mose nubwo atari umuririmbyi, we ni umuyobozi, ni pasteur, ni umushumba, ariko ngo igitangaza Imana yakoze cyamuhesheje indirimbo. Ahita atari indirimbo iri mu Kuva 15, aravuga ngo ndaririmba Uwiteka kuko yanesheje bitangaje. Ifarashi n'uwihetse yabiroshye mu nyanja. Uwiteka n'imbaraga zawe, ni Imana yanjye, nagakiza kanje, ni intwari ku rugamba. Ngo bavuga Imana. Debora na Miriam baravuga ati muzeyi, wowe impano yawe ni ubuyobozi, ntabwo ari uburirimbo. Umva, Debora na Miriam ngo baterura indirimbo, ngo baririmba, ikirere kirabyumva, inyenyeri zitangira kugenda, ngo ababisha ku rugamba baratatana, ngo ijuru ritonyanza, imigisha imvura iragwa kubera ikintu Imana yakoze. Iyo tuvuze Imana neza, hari ibindi Imana ikora ku buzima bwacu. Yesimini weta, iyo tuvuze Imana neza uko biri, hari ibindi byibwiriza bikagenda. Ngo bavuze Imana neza ku nyanja, ati farashi n'uwihetse yabiroshye mu nyanja. Uwiteka ni Imana yanjye, nagakiza kanje, ni intwari ku rugamba. Ngo bavuga Imana bitewe nuko inyanja ngo yarababonye ibaha inzira. Kwa Aburahimu murabizi ko byabaye, Sara akaririmba akavuga ngo abazabyumva bazasekana nanjye. Ubundi Yisaka bisobanuye useka, Samu bisobanuye kuko namusabye Uwiteka. Samu nicyo bivuze Samuel, kuko namusabye Uwiteka. Uwiteka akiza agasuzuguro. Reka mabwire mu bintu Imana yanga agasuzuguro. Haleluya. Asifiwe Mungu wa rehema. Ayaya. Ayaya. Ayiwe Mana we. Hari igihe nabaganira babwira ngo ubundi icyo ushaka wikonegita nacyo. Niko nabaganirije ubushize. Hari igihe nabeganirije ngira ngo muri hejuru iri kuri Azamu. Siko nababwiye my dear. Nababwiye ngo niba ukeneye amafaranga ihuze n'abanyamafaranga, ujye ubaramutsa nta gahunda mufitanye. Niba uzi umukire musenga nta ujye umuramutsa. Umuhe mwaramutse ati Yesu ashimwe, haleluya. Ariko wowe uvuga ati ndayakuriye izi note katika jina la Yesu ntiyatuye ko umuherwe nka sister hari. Ibintu byose bikora iyo wizeye my dear, utarizera nta kinjira. Niba ushaka kuba smart ukambara neza ikonegite na mushumba, urabona ko aba yajyanishije. Umuramutse kabisa nta gahunda mufitanye, kumva uri gukurura amavuta yo kwambara neza, yo kwambara neza. Iyo ushaka passport gana migration, ntujye ku kabindi aho batangira irangamuntu, cyetse niba ushaka irangamuntu ihuze n'icyo ukeneye. Niba ushaka amavuta ihuze n'umunyamavuta. Se abantu babyumva ibintu ndimo mvuga ahangaha, abantu bari kubyumva ibintu ndi kuvuga ahangaha n'ibiki. Niba ushaka gukora ingendo z'Iburayi ihuze n'abagezeyo, ujye bavugisha wese, bavugisha babaze n'amakuru. Utazagera mu ndege ukabura aho biherera kandi tubarete mu ndege ziba zirimo. Karende iyo wikemuriraho ibibazo my dear, jya uganira n'abagenze mu ndege. Imana nikubwira ngo uzagenda mu ndege, hita wihuza n'abazigenzemo. Uzu tubaza amakuru bigenda bite, iyo igezemo bigenda bite, gufunga umukandara, kubahiriza amabwiriza n'amategeko agenga iyo karitsi bigezemo. Urashaka gukomera ihuze n'abakomeye, urashaka gukira ihuze n'abakire. Niba ubona bitari gukunda ihuze n'utanga ubukire.
ikintu gikenewe kuruta ibindi aho kugira ngo wihuze natwe, banza wihuze n'Imana. Abanyumvise ni bande bicaye hano? Banza wihuze n'Imana mbere yo kwihuza n'abo bantu nkubwiye. Haleluya. Abo twaganiriye, amen, narababwiye ngo aho kugira ngo utakaze Imana, abantu tuzagende n'ibintu bizagende, ariko usigarane Imana. Iyi Imana ibwiye ubugumba burumva, iyi Imana ivugishije ubushomeri burumva, iyi Imana ivugishije igisuzuguriro kirumva, iyi Imana ivugishije abakonikoni barabimenya ko yavuze. Hasini abanyumva batere haleluya. Iyi Imana senope ekini mayikosa andoprere ershini my God. Iyi Imana ivugishije igihombo kirumva, iyi ivuze biraba, iyi itegetse birakomera. Niyazagira umuntu ukurebera aho uvuka nayo wize n'abakureba bakurebere mu Mana, ntibakurebere mu ndesho, bakurebere mu yo wizeye. Ariko abantu ndi kuganiriza ibyo byose ni nk'abangahe ndimo ndabareba hariya. Ibikurwanya bishobora kugusumba ariko ntibyasumba Imana. Hari n'uburyo Imana yigwandika ukagira ngo yatsinzwe, ariko finali y'Imana icyubahiro ntizagitakaza. Ndimo batangariza abantu bara finali y'Imana icyubahiro ntizagitakaza. Isi n'ijuru byavaho bikavaho, ariko icyubahiro cy'Imana ntizigera igitakaza. Reka ngo ubuhanuzi kuri uyu munsi, Imana ije kwishakira icyubahiro iwawe, Imana ije kwishakira icyubahiro ku buzima bwawe. See a power in my God. Imana ije kwireborya, Imana ije kwirwanirira. Intambara watsinzwe zatsinze wowe, ariko Imana ije kuzitsinda. Ibyakunesheje byanesheje wowe, ariko Imana ije kuzitevaya, ije kunesha ibyakunesheje. Ubu hariho abantu bibwira yuko Imana yawe yatsinzwe, ariko hari finali y'Imana ije ku buzima bwawe. Okay, ndimo ndatangaza finali y'Imana ku bakunzi b'Imana bagitegereje Imana. Ntabwo birarangira. Ubwo ugihumeka, ubwo agatima kagitera, ubwo utambuka bikemera, finali y'Imana iraza ku buzima bwawe. Byanga byakunda, Imana iraza gukina finali, iraza gukina finali, iraza gukina finali. Asifiwe Mungu. Remosa and birigrere. Elemando sa egeri my God ya hazando. Umuntu mwegera mubwire ngo Imana wicaye imbere ntabwo igitsindwa. Iyahanitse ikirere ntabwo igitsindwa. Iyadendeje inyanja ntabwo igitsindwa. Iya Emonia iyaremye isi ntabwo igitsindwa. Iyaduhaye umwuka yaremye ibihe. Yaremye ibihe. Ndagutangariza rero yuko ibihe bigiye kubisikana ku buzima bwawe. Ariko ubuhanuzi Imana ndabutarasifera kuri uriya muntu wizeye, mutarasifera kuri uriya mubyeyi, mutarasifera kuri uriya mugabo, mutarasifera kuri uriya mukobwa, mutarasifera kuri uriya muririmbyi wizeye. Imana igiye kubishikanya ibihe ku buzima bwawe. Imana igiye kukwaka igihe kibi, iguhereza igihe cyiza. Imana igiye kukwaka igihe cy'ubushomeri, iguhereza igihe cyo gukora. Ariko ababyizeye bateye haleluya. Imana igiye kusinima Neshaya poregere mande kotaya zomeri gereria. Imana igiye gutegeka igihe cy'igisuzuguriro, ikibwire ngo igihe wabereye aha tirimuka uve ku buzima bw'uyu muntu. Imana igiye gutegeka igihe cy'ubukode, ikibwire ngo igihe waturiye aha hantu tirimuka ugende, uyu muntu yinjire mu gihe cyo kugira abapangayi. Imana igiye kukwaka igihe kibi, iguhereza igihe cyiza. Imana igiye kwirukana igihe cy'icyangiro, iguhereze favor. Hari favor y'Imana wakiriye muri aya masengesho. Hari favor y'Imana, hari favor y'Imana ku buzima bw'abakunzi b'Imana. Imana irategeka igihe kibi, ikibwire kikurekure. Leo santo kiguhereza igihe kiza. Hari igihe cyiza Imana itegetse. Ninde ubyakiriye muri iri teraniro? Hari igihe cyiza Imana iguhaye, hari igihe cyiza Imana ihamagaye. Imana iguhamagara igihe cyiza. Hari igihe cyiza Imana itegetse wa mubyeyi we.
hari igihe cyiza Imana itegetse wa mugabo we, wa musore wa mukobwa we, hari igihe cyiza Imana itegetse. Amaboko yari yaragufashe mabi, Imana igiye kuyategeka kure. Sando wakirwe n'ibiganza byiza. Hari amaboko meza agiye kukwakira, hari ibiganza bibi Imana zopi erekonde style love spi, hari ibiganza bibi Imana itegetse bereka ubuzima bwawe. Nagira nkubwire ngo Imana yawe ntabwo iratsindwa. Ibyo ndimo ndabihakana. Mpagaze aha ndi ambasaderi w'Imana, mpagaze aho Imana ikuntumyeho. Niba wazanye amatwi abiri akora neza, ntabwo iyo wizeye itsindwa. Niba iya Aburahamu ariyo wizeye, niba iya Isaka ariyo wizeye, niba iya Isirayeli ariyo wizeye, iyahanitse ikirere niba ariyo wizeye, itegeka amanywa nijoro kubishikana ntihagire ikigonga ikindi, niba ariyo wicaye imbere y'umwanya, ntabwo itsindwa. Igiye gutanga intsinzi ku buzima bwawe. Nagira ngo ubanze umenye impamvu zo kukujugunya mu muriro, ni ukugira ngo yiperezante. Impamvu z'Imana kuguhuza n'itanura ni ukugira ngo yibwire abaturesi b'Ibaruburoni bamenye ngo hari Imana itegeka umuriro. Nebukadinezari agomba kumenya Imana usenga ukorera. Dayimoni imaze igihe kurwanya igomba gusobanukirwa imbaraga n'ububasha bubana nawe. Umurozi umaze igihe akuroga agomba kumenya imbaraga zibana n'abizeye. Ni imbaraga zidafatika ariko zikora ibifatika. Ni imbaraga zomenia zitagaragara ariko zikora ibigaragara. Ni imbaraga zitabonwa ariko zikora ibibonwa. Nizi enemande kodesta aigoni ya mangoza adbi. Ibintu bikuzengurutse bigomba kumenya amaboko y'Imana abana n'abizera. Impamvu z'Imana zo kwemera kuhura n'umuriro nizo, ni ukugira ngo yiperezante imbere y'abapagani. Nebukadinezari amenye Imana izimya umuriro, amenye Imana irindira umuntu mu muriro. Ariko reka mbabwire bavanda, wari uzi ko Imana igiye kugusohora mu kigeragezo muwazemo imyaka n'imyaka, nta mwotsi ukunukaho. Wari uzi ko ugiye gusohokayo nta mwotsi ukunukaho. Umva ukuntu ugiye gusohokayo. Ugiye gusohokayo ufite amashimwe mashya, ugiye gusohokayo uvuga Imana neza, ugiye gusohokayo zeperi ya nazo n'akanwa kavuze kudasenga. Ibintu birahindutse muri aya masengesho. Akanwa kavuze ibyo kagiye guhindura, tature kubana n'imbaraga z'Imana. Imana ishobora byose. Akanwa kakuvuze nabi niko kagiye kuvuga hoteya, niko kagiye kuvuze borea, niko kagiye kudestai many father. Akanwa kavuze ko wayobye niko kagiye kwatura kuri mu nzira nzima. Ariko ubundi Imana yumvute we my dear. Imana yemera ko baguha intare iri ihari yicaye ikicecekera, ntivuga imbere y'urwobo rw'intare, ahubwo mugahurira mu rwobo. Ugasanga yagutanze mu rwobo yazimumbye iminwa neza, yazifunze iminwa ikazibwira ati musenzi 7 mushyireho no wa 8, mushyireho no wa 8. Nyamije ntirika niyo umugaragu wanjye Daniel, ntabwo iyo nyamirika. Nagira ngo ngutangarize muri aya materaniro hari abantu baramukanyije n'urupfu, bakubwira ati je narungurutseyo ndanahareba, atari ibyo mu mwuka. Avuga ati je naramukanyije n'urupfu rurambenga. Kose buryo ukora iriya mpanuka wari bupfe, ariko rwarakubenze bitewe n'umushinga Imana igufitemo. Cyagiye bakoherereza ihembe wari bupfe, ariko abanyumva bateye haleluya. Sere pori akando zabini mandiko de star, ariko kubera umushinga Imana igufitemo yafashe ubukana bw'ihembe butesha agaciro. Cyagiye ujya muri sale dope wari buhereyo, ntabwo ari benshi binjirayo ngo baveyo, ariko Imana yaragukurikiranye na dogiteri abona byamuyobeye. Imana iraseruka ibana nawe bitewe n'umushinga w'Imana Imana ikubonamo. Zero my candle is bright, who tire as being for his die. Hari abantu bahuye n'Imana bavuga ati twahuye n'ibitwica, ariko ya Aburahamu irahahagarara irahaba.
hari imana yahabaye amaboko y'abantu ananiwe, hari imana yahabaye amaboko destaye, amaboko y'ishuti yananiwe, amaboko y'ubwenge n'amafaranga yananiwe. Hari imana wabonye mu kibazo cyawe yahagararanye nawe. Na n'uyu munsi rero ya yindi wabonye n'uyu munsi niyigarutse ku buzima bwawe, ya yindi yavuganye nawe, ya yindi ivugiye ahangaha n'uyu munsi iracyakomeje akazi ku buzima bwawe. Iterabwoba ry'abadayimoni uyu munsi wa none rihagarare, kubera ko turi imbere y'Imana yimura imisozi ikimuka itabimenye. Turi imbere y'Imana igicinzira aho zitigeze. Reka nguhira itangazo we waje gusenga. Imana ikubikiye inzira ziri vierge zitari zanyura mu ndi muntu. Hari inzira iri vierge. Tangariza abantu nka batatu ubabwire ngo Imana yari kubikiye inzira iri vierge. Inzira iri vierge itarigeze. Uwo muntu kutamubwira uri inyuma yawe my dear, bwira uwo muntu ukwegereye waje gusenga, muhanurire mubwire ngo Imana yari kubikiye inzira iri vierge. Hari inzira abantu batigeze banyuramo, hari inzira Imana yari yarakubikiye ahantu none uyu munsi Imana irayibikuye. Hari inzira Imana yateguye ku buzima bwawe uyu munsi. Imana siminiwe ya amaso yawe ntiyabonaga iyo nzira, ariko amaso yawe agiye kubona iyo nzira. I see grere igihe bamaze bazengurukira Yeriko, igihe bamaze bazengurukiye Yeriko habayeho finali, Yeriko irariduka. Imana ikubikiye inzira iri vierge itarigeze ica mu ndi muntu. Mpamvu Imana iguhuza n'inyanja no kugira ngo umenye Imana isatura inyanja. Ntabwo Imana erosa adovaye cyabikoze uzumva ibintu bihinda bihurure, wumve bihinda amagare ya Farawo wumva hinda. Ariko bavandimwe nagira ngo mbatangarize, ntabwo Imana izegera yemera yuko umuvuduko Farawo yahagurukiyemo ari wazakugera azaza aziye muri Kinani. Ariko Imana imanura umuvuduko ugeze nko muri veni aho ngaho, ugeze nko muri Tarani. Wumva ibintu bisakuza mu kazi, wumva ibintu bihinda mu bana, wumva uburwayi, ibintu byose bikwataka impande n'impande. Ariko reka nkubwire, umuririmbyi yaravuze ngo sinzi ukuntu Imana ibigenza, ngo ariko ifite ukuntu ibikora. Ntabwo uzamenya igihe Imana yamariyemo umuvuduko mu bintu biri gusakuza aho ngaho ku buzima bwawe. Amasengesho ni igishoro cy'ubuzima. Iyigize umukanishi kavanamo inziga nije ku buzima bwawe. Niba utizera uzareba indi idini ujya gusengeramo, izera iby'Imana iri kuvugira aha. Yigize umukanishi yambara igisarubeti cy'abakanishi, umva iragenda ubwayo. Bibiliya iravuze ngo yakuye inziga mu magare ya Farawo, yazanye n'amasipani igenda icomokora inziga mu magare ya Farawo. Yigize umukanishi. Niba ufite ibintu biri guhinda iwawe, ndasenza Imana nkorera, ndayitumira ku buzima bwawe. Igira ibintu icomokora, igira ibintu ikostika, igira ibintu zemeni, igira ibintu the power, igira ibintu icogoza, igira ibintu imara mu muvuduko. Kosandoro vaigai rifo enemanda kostai enemanda wayazika do praise elodenesh minihiza wador lafuwai mengia. Ndimo ndasenga Imana ngo yinyuze wawe nubwo itahatinda, nubwo yakubwira mwaramutse cyangwa mwiriwe hari ikintu igusigira. Umva nkubwire muvandimwe, kandi murabishuti yanjye amaherezo muraza muraba barafiki ndimo ndabareba. Imana yitandukanye na wokere na shangazi na bene wanyu n'inshuti na sheri na shushu, itwitandukanye n'abantu. Irihariye, ikora ibyihariye, ntisanzwe, ikora ibidasanzwe, irahambaye, ikora ibihambaye, n'inyembaraga, ikora iby'imbaraga. Yicara ku bakerubi sikanyeganyega, itandukanye rero n'abantu. Itandukanye n'abantu se. Kuhinyuza gusa nubwo yakubwira morning gusa bihwanye nuko ibyiwawe biri bukemuke. Yes, cyangwa sivuge bonjour biraterwa n'ururi muri kumva. Sinzi ukuntu ibi kuramutse, ariko nusoma Bibiliya ngo hari batatu binyujije kwa Aburahamu, binyujijeyo. Nta gahunda bafite yo kwa Aburahamu, bafite gahunda ya Sodomu, niho bari bagiye batatu.
ariko ngo bitewe n'inshuti yitwa Burahimu y'Imana ituyaho muri iyo karitsiye, ngo Imana iravuga ngo sinanyura ku rugo rw'umukiranutsi ntamubajije uko ameze, ngo ndebe inshuti yanjye baramutse bate inshuti yanjye Burahimu ameze ate, rafiki yangu ameze ate, ngo yinyuze ayo idea kuva isi n'ijuru byabaho. Haleluya. Ibyo ni wayibikoza n'ubu ngubu n'indege ntiyayigendamo, yo ngo igendera ku mababa y'umuyaga. Ariko ngo uwo munsi ngo bitewe no kugira ngo ikemure ikibazo cya Burahimu kimaze imyaka 190 ngo iriyoroshya, igenda itambura n'ibirenge. Muzeyi nawe ngo yarari musi y'igiti cy'umwero. Igiti cy'umwero reka wenda mukindo niyo muzi, reka turebe umukindo. Uyu mugabo yari umuherwe, yari umukire, yari afite ingabo 400, yari afite abagaragu, yari afite abaja, yari afite abajajabye. Hari igihe ugira abakozi bakarenga abakozi bakaba bajajabye, akazi kashira ku buryo bosi avuga gusa bakabura icyo bakora kuko akazi karangiye bakajya banyuranamo, nibo bita bajajabye. Ntushobora no kumenya umubare w'abakozi bagutunguye, haba hari kontabura ushinzwe kubara inganda zawe, ushinzwe kubara abakozi bazikoramo, ushinzwe kumenya company yawe ibyo yinjije n'ibyasohotse, imisoro n'ibiki, baba hari bagira igihe cyo gukora raporo. Aburahimu rero yari afite abajajabye, yari afite amafaranga atirirwa asobanura. Amafaranga wiri gusobanura mu bantu ntayo ufite, uracyakomeje urugendo rwo kuyashaka. Niba wipresenta mu bantu kuvuga ngo uri boss, nturaba we umuboss yahagaze imbere yacu, niyo twicaranye tumenya kuri boss. Ibyo yo kudutera ubwoba ngo uri boss, nta boss. Hari amafaranga ugira ku buryo na government itera icyapa ku mazu yawe utayibisabye, icyapa ugasanga cyahageze idea no kuri kw'Imana, ukajya wumva ngo kwa Rando, ngo musiga kwa Rando, ngo kwa Rubangura, ngo kwa Ndori ku Kisimeti, hari abantu nk'abo ngabo, ngo kwa Bagaposho, muzumve ibintu nk'ibyo abandi bandi ariko mwe mu Kigali cyangwa umwaka ngo muzasinga ko kwa Makuza, ngo hafi aho ngaho. Kandi Makuza nta nakiriho n'ubutura cyamuvuga, amafaranga afite ubwayo n'uyu musara cyamuvuga. Amafaranga ugisobanura ntayo ufite ayo kurya imbere y'Imana. Niba nta bushobozi ufite bwatuza umuntu mu nzu ngo namugurire n'imodoka yo kugendamo, uracyafite urugendo rwo gusenga, komeza amasengesho wiyahagarika. Niba udashobora gufashwa muri iterano ngo uhite utwakira twese dukorera anniversaire bavutse ku itariki ya mbere z'ukwa mbere, uhite uvuga ati ndafashijwe mwese, babagurire keke hariya. Nta mafaranga ufite, komeza amasengesho. Ntayo ufite rwose, ntayo, komeza amasengesho. Ufite akemura utubazo, ntabwo amafaranga uragira. Niba utarubaka ibitaro ngo wandike izina ry'umwana cyangwa ikizu, wandike house Vumilia, ntayo. Amasengesho aracyakomeje, reka kudutesha umutwe. Nk'ubu uba wicaye mu masengesho, hari igihe twibera mu masengesho tumenye n'ibintu marike zigezweho. Ugiye kuri Google urasanga hari imodoka ziparika, uhamagara ikamenya kuri boss uri nyirabuja, kandaho gutya gusa ikaza. Ariko wagura nk'imodoka ya miliyoni 50 bitewe naho uvuye nyine ubuzima urimo, twese uratumara. Ati ntimurabona Imana, ati ninjye wayibonye. Ariko sha igihenze nagakiza, isi nibiyuzuye n'iby'Uwiteka. Nagira ngo mwinjire muri systeme yo kubana n'Imana neza. Ibundi Imana ifite ibintu hangaha ifite ibintu birahari. Genda shaka kuba umuherwe ku buryo nyanzamura urusengero, ndashaka kuzubaka insengero ziruta za Arena. Kubera kwizera kwanyu gukereba nk'ubu mise muhonga mu maso, ndababona doreba nk'uyu. Nukuri kw'Imana isareba nk'urwaye malaria y'imisarabine ndodo, ayisaremba mise mubona arembye neza, malaria iramufashe mureba. Niba ubana n'Imana ukari hirya y'ubugingo, hari ibindi bintu Imana iduha turino. Umuntu niyicisha bugufa kubaho Uwiteka, ingororano yo n'ubukire n'icyubahiro n'ubugingo buho, ni ibintu bitatu: ubukire, icyubahiro n'ubugingo buho. None se ubukire n'icyubahiro nino mu ijuru se baryizo firiti n'inyama babo? Ariko ikibazo kubera ukuntu muziteka nabi, hari igihe muhita murwara gute, ubundi inyama zirya gake gake.
iyo uzuriye ufite ugashyiramo n'iyo femba y'ibihe byose uhita urwara gute? Usanga ubyimbye amatama n'ibirenge n'inkokora. Kuko narabibonye narabacunze muzirya nk'abarya ibijumba kandi bisaba ko zirya gake. Iyo uziryanye inzara zirakwica my dear. Dogiteri akagukura ku nyama n'ifiriti tayari na mayonnaise. So narindi kuvuga ngo Imana yinyuzi wawe nicyo twari tugeze. Imana yinyuzi wawe nubwo yahinyuza hari ikintu iri wazige. Ishobora guha izina bidafite izina, ishobora guha ishusho bidafite ishusho, ishobora guha icyerekezo bidafite icyerekezo. Ko mutitaba abantu turi kumwe. Ishobora ihinyujije gusa hari ibintu yaha icyerekezo. Haleluya. Aburahimu yari afite amafaranga adasobanura, yari afite amafaranga ubwayo yivuga. Yes. Haleluya. Twikirize haleluya. Ndaje tugere kuri iriya jambo dusenga nta ndimfura ntago ni buvuge ibintu byinshi. Hari uburyo uba warabonye Imana iruhande rumwe ariko ndagusengeye ngo ihindure n'urundi ruhande. For haido igihe winjiyemo ntabwo ari igihe cyo gusobanura Imana yawe, ahubwo iby'Imana igiye gukora iwawe bigiye gusobanura Imana wasenze. Igihe ukandagiyemo ntabwo ari igihe cyo kuvuga Imana cyane, ahubwo Imana igiye gufata disikuru yivuge ivane mu magambo ishyira mu bikorwa. Abanyumva batere haleluya. Sepi elemando kaya sopre ezema. Abafilisitiya baravuze bati Imana ya Isirayeli iyi sanduku ntikwiriye kubino, ikwiriye kuva mu gihugu cyacu, kuko ibyo yagiriye Dagoni, ibyo yagiriye imiryango yacu ni ibintu bidasanzwe. Ni vino. Abapfumu barababwiye bati iyi Mana yanga agasuzuguro, mwayisuzuguye none yarakaye irabica mwese, nta nuwo kubara inkuru basigira, mwese irabakoramo akazi. Reka tubahe inama, mushaka ifeza ubwo ni amafaranga, mushaka izahabu, mushaka izahabu. Buri gavana wese agende acura imbeba ayicura mu izahabu, agende ajyana ituro ry'imbeba ariko riri mu izahabu. Ubwo bivuze ngo gavana wese agende yerekana imbere y'isanduku y'isezerano. Umva, agenda yibwire ngo nakunyaze ntakuzi, nagusuzuguye ntakuzi, namenyereye ubwoko bwawe sinari mbizi ko mubana n'Abisirayeli bigera kuri urwego. None uyu munsi sinkiri gavana, sinkiri gavana njyewe, oya, ahubwo iri turo ry'imbeba nzanye ubundi nk'iyi mbeba nshiye bugufi imbere yawe, ndi nk'iyi mbeba ngutuye. Buri gavana wese agenda yita imbeba imbere y'Imana ya Isirayeli, wiyerekana imbere y'Imana uvuga ati ndi imbeba. Wishyura izahabu ifeza uyibwira ati ndi imbeba, nagusuzuguye ntakuzi ariko rwose ndi imbeba. Shingiye ku bintu dukoreye aha, nyemerera utuvire ino. Umva ubuhanuzi ngufitiye, ibintu byagusuzuguye, ibintu byari byarikize hejuru yawe, Imana igiye kubicisha bugufi muri aya masengesho. Niba uri mu byumva haido, hari ibintu Imana igiye gucisha bugufi. Niba uri mu byumva hari ibintu Imana igiye kwaka ijambo. Niba ubyizeye tera haleluya y'imbaraga. Hari ibintu Imana yacishambo. Wayibazaga aho igeze none yaje, ariko ukuntu nkureba ukuntu kanuye ntabwo yiteguye ko yaje. Ndabona wagira ngo ntiraza. Yaje mama pasiteri, yaje nakwambiye. Ariko mama pasiteri umva nkubwire, ugiye kujya witwara mu modoka kugira ngo Imana ica agasuzuguro kose k'abadayimoni kamaze igihe ku buzima bwawe. Imana irambwiye ngo akira kwitwara mu modoka, agasuzuguro k'abadayimoni kararangiye ku buzima bwawe. Imana ibikoreye aha, bibereye aha. Imana irambwiye ngo idi monstando ije guca ikintu bita uruvugo n'agasuzuguro n'amagambo. Umva, Imana izanye ikintu bita tezevu. Ibyo byabaye kabaye. Haleluya. Twikirize haleluya. Reboneta byabaye kangize gute kabaye. Zopi enemangi azoma andorekish hai winima dorofos bange lemozdai minikuta alabre. Waruzi ko hari ibintu Imana igiye kuritura, reka mbivuge muri ubwo buryo mu byihangane. Hari ibintu Imana igiye kuritura ariko gatabarwa. Waruzi ko hari ibintu Imana igiye kwica ariko wowe ukakira ubutabazi. Ayo makuru ntabwo wari wayakira, ariko akira amakuru yizewe, akira amakuru yizewe mpawe n'Imana. Zepe enema
hari ibintu imana idositayi, hari ibintu imana zomene grere, hari ibintu imana zope enemandiko, hari ibintu imana zome enemandiko resitayi, hari ibintu imana zo enivo derayi igiye gukora kugira ngo utere ubwoba. Itera ubwoba. Harimo abantu ngo bari bazi ko aribo bari ku rutonde baza ku mwanya wa mbere wo gutabarwa, ariko hari abandi bantu batari bazwi bari mu ibanga bitwa babidodomu. Babidu baba bafite amakuru yizewe yuko Imana izataha mu rugo rwabo. Hallelujah. Tikama andoza. Hallelujah. Zepi enema. Harimo abagabo 70 ngo bapfunduye itashye, bari bayicyuye iremera ivayo, ariko ngo bajye kureba ngo izanye ibiki ihita ibakubita ko yari kirakaye ibirabisha. Dawidi ngo abyumva ategura abaririmbyi, harimo na dirija w'umuhanga w'umukiranutsi witwa Muramuzi Uza. Muramuzi Uza. Uza ni umudirija w'umuhanga ngo wubaha Imana, uririmba icyubahiro cy'Imana kikamanuka. Ariko kubera ko Imana kirakaye ngo Abisirayeli ntago bigeze bakura isanduku kunuza kunka, ngo barakomeje bayihekesha inka bararimba, ariko ntibakora ibyo igomba gukorerwa. Abafilisitiya bayihekesheje inka kandi ihekwa n'abatambyi. Igeze mu gihugu hari abatambyi ntibayikorera, ngo irarakara uburakari bukomeza kugenda bubabwisha. Itsikiye Uza aravuga ati ntugatsikire mari. Imana aravuga ati kuki mutanyikoreye muri abatambyi ihite muritura abarapfuye. Dawidi ngo abonye nizuwo muntu aravuga ati iyishe Uza nigera iwanjye iratumara twese. Ngo ahita atinya gutahana isanduku y'isezerano mu rurembo rwa Dawidi, ngo ahubwo ahita atanga igitekerezo aravuga ngo muyihereze umuntu wapfa ntihagire ikintu igihugu gihomba. Ubufindo bugwa kuri Abidodomu, bayira bimutana bose abatambye abari bashinzwe kwita ku isanduku y'isezerano, ngo barayimusigiye baravuga ati nta no kureba inyuma, baravuga ati ibyikoreye 70 ibyikoreye Uza, uyu nawe tuzumva amakuru ye nyuma. Ariko umugabo ngo atangira kuyisingiza kuyivuga neza, arayibwira ngo uri Imana yikorerwa n'abatambyi bane, nge sinakubasha. Amakuru yawe ndayafite yizewe, wambwiye kuzaza, sinarinzi kuza wisha umuntu, ariko si ukugucyurira. Ibyo ukoreye 70 amakuru ndayafite, ibyo ukoreye Uza amakuru ndayafite, kugira ngo Abafilistiya bakurekure amakuru. Wabateje ibibyimbe imbabazi barya, wabateje ibintu bikaze. None uri Imana itikorerwa, uri Imana ifite imbaraga, uri Imana ifite ubudahangarwa. Wa Mana we unyemerere, sinakubasha njyenyine, ariko icyo nzi cyo nitugera mu rugo turakuvuga neza. Nitugera mu rugo abana banje barakwiteguye, umugore wanjye arakwiteguye, turi gusenga wavuze kuzaza. Ntabwo twari tuzi uburyo uzaza, ariko uburyo uzemo ubwo ari bwo bwose wa Mana we umva turakwiteguye muri famiye. Inka zikuntwaza, ariko nitugera mu rugo turagutaramira tukuvuge neza. Umva tukururu uburakari n'umujinya uvanye mu Bafilistiya, nubwo bene wacu Abisirayeli baguteye. Umva turakuvuga neza, tukuvuga ibisingizo, tukuvuga ibigwi. Wa Mana we ngo agenda yivuga neza. Imana ikavuga ati uyu mugabo unyakiriye ni niwe nari nkeneye, ngo igenda uburakari bushira gake gake. Ageze ku bikingi by'amarembo ngo abwira umugore we ati madati ye ati shyiraho amazi y'ubugari nzanye nayo ntinyi envelope. Urumva nta kintu yari afite mu biganza, gusa ngo afite inka ikoreye ikintu cy'igisanduku aho ngaho, nta kintu cyo kurya azanye. Ariko kwizera avuga ati ahigeze ibintu amakuru nyifiteho nuko ibintu bihinduka. Abwira umugore ati shyiraho amazi y'ubugari, yaje inzanye nayo, nzanye nayo ngiyo twazanye. Ati nyi wa mugabo we tinzanye nayo iyaburaho imiraje tiyese, ati yayisaka turazanye we. Ariko wa mugabo we igihimbiri cy'abarokore uzanye iki ko abantu bakunda ibintu bifatika, uzanye iki? Ni izo nka se ndi kubona ziri nyuma. Ati ceceka utayivuga nabi kakuniga. Ati ubu gahunda ni ukuvuga Imana neza. Ikubise Abafilisitiya, ikubise mbese ikubise 70 irabishe. Ati n'umudirije witwa Uza yamunize kubera ko bakomeje kuyihekesha inka. Ati uburo systeme kenyera usharike nanjye subiremo intoboro, hanyuma tuyivuge neza tuyiguyaguye, noneho turebe ukuntu burakari bwose ifite bwashirira hano mu rugo rwacu. Abwira abana ati bana banje ntabwo Imana yavuze ko muziga neza? Ati yes papa. Ati yarabivuze papa. Ati kugira ngo mwige neza igishoro ni ukuyivuga neza. Niba uzi gutera yewe yaya we shyiramo yaya. Mana urashoboye shyiramo irashoboye. Abafite amapendo mwigire hino, tuvuge Aburahimu neza, tuvuge Imana ivuga bikaba, tuvuge Imana itegeka bigakomera, tuvuge asinima ngo batangira kuyivuga neza. Uko bayivuga neza wiranezererwa. Famiye iravuga ngo uyu muryango ngomba kuwutindamo, ntabwo mpanyuraho ahubwo iyi famiye ndayitindamo. Imana iricara iravuga tumva ngeze ahantu bamvuga neza, ngeze mu muryango ahantu nguwe neza, ntabwo ndi bugende, ntabwo ndi buve muri uyu muryango gutyo. Hoya
nagiye iyo mu Bafilisitiya uko ibyo bankoze ndabizi, Abisirayeli ibyo bankoze ndabizi, none nakiriwe n'umugabo wasobanukiwe, umugabo wamenye ikintu nkunda, umugabo wamenye ikintu nanga. None wa muryango we ndagutindamo tu ngo Imana irarambya igereka akaguru kandi iravuga ati vraiment atuka iyi famille ni sawa, iyi famille ni sawa kabisa, asante. Barayimukira ngo bava ahantu baryamaga, aravuga ati twaryama se muri chambre gute kandi yaje, ngo barayimukira barara muri salo. Babwira abana ati akagira umuntu wicokoza kwa kundi mukoropa, ati impamvu tuyishyize mu cyumba ntabwo ikunda akavuyo, ni munakoropa mwigengezere ko yisha abantu inyuma hariya. Bawe namati ibintu byakavuye mwabana bimwe byo gusakuza, mutuze hano haje umutware, haje umwami w'abami, mwitware neza turebe ko ari cyo tuyikuraho, ngo abana bubahiriza amabwiriza. Buke mu gitondo abantu yashubije bajya kubaza Imana ibwami, basanga ntayiherukayo, bajya kwa gavana basanga ntayigezeyo, bajya mu batambye abapasitoro basanga ntayo baherukanye. Barabaza ngo Imana itabara, Imana isezeranya igasohoza amasezerano yabiherereye hehe, yabiherereye muduha amakuru. Barababwira ngo iyo Mana mu minsi ishize twayisigiye umuntu witwa Bidodomu, niba atarapfa yaba ari umurame. Ati mugende mubariza kwa Bidodomu hatuye, nta nubayoborayo itaza kudusanganira tuniga. Urumva bagenda babaririza umukire wa mbere ageze yasanga Imana iba muri Nyakatsi, aravuga ati no, Imana yantabaye ntigomba kuba muri Nyakatsi. Ahita ashaka engineer, aravuga ati mu gihe gito cyane sanga wubatse inzu igeretse hano ya nivo, inzu biruzuye ya nivo mu masagonda. Buriya amafaranga arakora. Impamvu wubaka inzu imyaka 17 nuko nta kantu ufite my idea. Genda uje mu mujyi urasanga ahantu wari uzi hahindutse kubera amafaranga, imbaraga z'amafaranga nago muzizi. Cyangwa uje Kicukiro urebe ikiraro kigeretse, sira n'imbaraga z'amafaranga. None se bite byawe? Inzu yuzuye yo kwa Bidu, yuzuye mu gihe gito, inzu igeretse yuzuye. Abidodomu aravuga ati ndabona kukwakira bikora kuba ngufite, ndabona ari cyo gishoro. Arebwe ati ngwino kandagize ibirenge mu mirima yanjye, ngwino ugeze yeze ibirenge mu mirima yanjye, ngwino ukandagiremo gusa. Najyaga mpinga abaturanyi bakanseka, yuko ngo narumbije kandi senga. Papa ngwino ugeze ibirenge hariya mu mirima yanjye. Arayitambageza yasanduka ngo ikandagira mu mirima. Igezeyo ikijumba kereraga umwaka, igitoki kereraga umwaka, mu makikarara gikura, kikarara bese cyana mu cyumweru kimwe kigahita kizana imineke. Aravuga ati bya bintu ziko bikora we, ngwino ugere no mu matungo. Ayigezayo nakwambiye arakwekebana ebana ngo ahantu hose no mu bana yimurikirayo. None igitangaje mu mezi 3 amaturo yose agomba kujya ku muntu wakiriye Imana. Amaturo yose ubwuzanye icyacumi, uzanye n'umutima ukunze, uzanye imihigo, guhigura imihigo, ntabwo ajya ku batambyi, ntabwo ajya hehe, ntabwo ajya ibwami, ahubwo aragana Imana iri kwa Bidodomu. Abidodomu Imana iramubwira ati jye sinijya amaturo mwa, niwe wampaye agaciro. Ayo maturo yose baguha, ibyo byacumi by'ibirombe by'amazahabu, ayo baguha amafamu ujye ubyakira. Abo bazanye icyacumi cy'amataje jya wakira, abo bazanye icyacumi cy'ifeza n'izabo jya wakira. Kandi na bya bintu navanye mu Bafilisitiya za zahabu, za feza, bya bintu biri muri karagasanduku, genda ukuremo ujyane ku isoko. Niwe wampaye agaciro abandi bakanyemye. Umugabo ajyana ku isoko tayari ababaye umuherwe. Mu mezi 3 gusa ibwami Dawidi ngo ateranye inama ngo bamubwire ibigezweho n'imihigo y'ibyo bazakora. Aravuga ati ninde mukire mfite mu gihugu ushobora gufinansa ibikorwa by'igihugu, umukire mu baturage banjye. Haza umuntu utunguranye batari bamenyereye. Umuntu wasomye yaravuze ngo hari umuntu witwa Abidu. Umwami Tabidu no wahera ati ko numva ntamuzi. Hari abakire babazwe hano babazi uti atuwa Bidodomu ninde. Umwe aramubwira ati ariko uri ndubaza ngo Bidodomu ninde? Ntabwo uzi umuntu twasigiye isanduku y'isezerano imaze kwica uza. Uwo niwe Abidodomu wo kwa Gadi, uwo yakiriye Imana mu mezi 3 hamaze. Niwe mukiri uyoboye abakire bose mu gihugu cya Isirayeli. Kugira ngo Imana ikore ibyawe ntabwo bisaba igihe kingana n'icyo umaze mu bibazo n'ibigeragezo, birasaba umwana ungana no guhumbya no guhumura. Kugira ngo Imana igutabare ntibisaba igihe kingana n'icyo umaze ku isi, ahubwo birasaba kuba ibitekerejeho gusa no kubishyira mu mwanzuro. Komera Imana amashyi. Ntabwo bisaba ngo urumva, birasaba kuba ibitekerejeho, kuba yumva yakugirira neza, kuba yumva yagutabara, kuba Imana yambwiye ngo mu mezi 3 gusa, amezi 3 muri hano muraza kubona ubudasa. Muraza kubona ubudasa. Ndabisobanura. Muraza kubona ubudasa.
ubudasa. Reka nkubwire mushumba, Imana igiye kuguha abantu ku buryo abandi bene wanyu bakugirira ishyari, bakugirira ishyari pe. Imana iguhamagariye abantu, Imana iguhamagariye abantu mu gihe cy'amezi 3 uraba ufite abantu. Vuga ngo abantu, atura ngo abantu. Imana iguhaye abantu, kandi iyo ufite abantu uba ufite ubutunzi. Imana iguhaye abantu, kandi umva Imana izamuye amaboko yawe. Niba hariho abantu Imana igiye gukoresha ibikomeye mu Rwanda no mu bindi bihugu, Uwiteka akoranye nawe, Uwiteka abanye nawe mu buryo bwihariye budasanzwe. Imana ibiganza byawe biteretsemo umuti ukiza indwara zananiye abadogiteri bakomeye. Ibiganza byawe Imana iteretsemo umuti ukiza indwara zikomeye. Ugiye kuba mu bashumba bafite ubutunzi, kuko Imana imbwiye ko iguhereye umugisha muri aya masengesho. Imana ifunguye ikirere cy'amafaranga. Uzamura ikiganza, zamura ikiganza, wakira ikirere cy'amafaranga. Ibiganza byawe bigiye kwakira amadolari, bigiye kwakira amayero, bigiye kwakira amapaundi. Umva, zopi enemandigore, ugiye kugira icyo bita ibikingi. Uwiteka arambwiye ngo aguteye inkunga, kandi aguhamagariye abantu bashya bagufata amaboko. Ibyo birabaye, niko Imana ivuganye nawe. Nagiye kubona mbona uyu mushiki wacu uri inyuma ho. Imana irambwiye ngo hari imbaraga z'umurozi isezereye ku buzima bwawe. Ukuye ubudahangarwa hano muri aya masengesho cyawe mwana. Ndagushimiye muri uyu mwanya zepi enema, ndagushimiye kuzanye intsinzi, ndagushimiye ninga ya sangalama kotangalama koregeze menia zoprere aikonda salvation host praise usinimia. Ushimira Imana ko iguhaye intsinzi muri aya masengesho. Ushimira Imana ko Imana kwiyeretse kuri uyu munsi. Ushimira Imana Zeboria ko Dagoni ahuye n'amaboko y'Imana. Imbaraga zakurwanyaga zihuye